nongeye kubakira hano kuri Habuwize TV. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu ushobora kureba match ku buntu ukoresheje application ngiye kubereka hano. Iyi application rero iroroshye kuyikoresha. Icyo urakora rero uraza ujye muri Google Play Store, usacinge Google Play Store cyangwa App Store, App Store. Ujye muri App Store, uzamuka ushake App Store yawe, noneho ugende udownloading application bita Hola Football. Aga application rero kakwereka imikino iri kuba, kakwereka imikino iri bube, ibintu byose karabikwereka. We rero urabona hano ino application barayiratinze, ifite 4 n'ibice bine. Urabona ko ari application yizeye kuba wakoresha. Noneho uze numara kuyidownloadinga, twe twarayidownloadinze, reka tuyinjiremo. Tuyinjiremo. Urabona hano dufite imikino iri bube saa 8, saa 7 n'igice, saa 3 z'umugoroba, saa 2:45. Ubwo rero abantu mukunda gukurikira Champions League, Premier League n'andi mashampiyona ku isi hose ya CAF Champions League muri Africa, CAF Confederation, mwese iyi application ni nziza. Kandi muri application agashya karimo nuko ureba match mu buryo bwa HD. Mujya mubona abantu bakora kuri Canal no kuri Star Time mu buryo biba birimo kugaragara neza, baba bashyize mu buryo bwa HD. Rero aka application abantu mwese mukunda kureba iyo mikino igiye itandukanye mwagakoresha mureba imikino. Urabona hano dufite imikino no munsi iri bube myinshi cyane. Rero ndagira ngo niba ino video ikunyuze ukore subscribe, ukore like, ukore share. Aya makuru ntuyihererane rwose, agere no ku bandi bose bamenya no makuru, abantu bose bakunda siporo muri rusange. Rero nongera gushimira abantu mwakoze subscribe, nawe uyikoze nonaha urakoze, kandi ni iby'agaciro kuza mu muryango wacu nka Habuwize TV.